ngiye kuguhanurira ubuhanuzi bukomeye izagutabara ititaye aho igusanze izakuneshereza ititaye kubanza ufite ndafashijwe ndafashijwe ntabwo ubukode bukuraho ijwi ry'imana ni ukuri kw'imana kuba uri umushomeri ntibivuze ko itaravugana nawe ije kuvugana nawe ngo iguhaye akazi ntibura inzira imana ye ntibura inzira imana Dawidi yibereye mu ishyamba ari gusenga yibitseho amakuru weho umwanya wose ushyire mu gusenga bakurwanya usenge bakuvuga usenge bakuhiga usenge iyo usenze uba uri guhunika subiremo iyo usanze uburi guhunika kangasubiremo iyo usenze uburi guhunika amasengesho arahunikika amasengesho arabikika nategereje Yesu gira ngo araza n'amaguru mubone muyaga wahuha nkagira ngo ni Imana ije ariko mu mwanya muto ngiye kubona mbona umugabo usanzwe ntabwo uzabona Imana ije hano yambaye express Imana igaragarira mu mukozi wayo wiha amaso yawe ibitotsi iyo umuntu asinziye haza ingonera ararotaguzwa nta muntu ugira imigambi asinziriye mureke tubwire Imana ngo dushoboze guhora turi maso telayi ntuzicuze kuba waratugize aho ugeze ni Imana yabigizemo uruhare izakugeza n'ahandi haranira gukiranuka iby'Imana n'impanguhe Umwami ni gitare gikomeye Umwami ni gitare gikomeye yambereye ubuhungiro amashini yambereye ubuhungiro abagome bahari yambereye ubuhungiro ngiye kubyara yambereye ubuhungiro nagibutse njyewe Insanganyamatsiko igira iti guhora tuzirikana ineza y'Imana duhore tuzirikana ineza y'Imana aho Imana yadukuye n'aho itugejeje ni ikimenyetso cy'uko hari ahandi izatugeze aba bantu ko batanyumvise aho Imana yadukuye aho itugejeje ndetse n'ahandi zat mbese ni ikimenyetso cy'uko hari n'ahandi izatugeze ikumva ari abantu bakeya bakomye amashi araya nyirapasika yabahagije ariko araye Imana wakongera ukayakoma muri Zaburi 132 ku murongo wa kane turasoma n'uwa gatanu Zaburi 132 umurongo wa kane ndetse n'uwa gatanu mfite intasho z'ahantu henshi hatandukanye ariko ku bw'umwihariko umugabo Imana yambaye yambwiye ngo mbasuhuze mwakire intasho z'umutware dusome mu izina rya Yesu Zaburi 132 umurongo wa kane aravuze ngo sinzaha amaso yanjye ibitotsi n'ibihene byanjye sinzabiha gusinzira ku murongo wa gatanu aravuze ngo ntarabonera Uwiteka ahantu ntarabonera intwari ya Yakobo ubuturo kadusubiremo aravuze ngo sinzaha amaso yanjye ibitotsi n'ibihene byanjye sinzabiha gusinzira ntarabonera Uwiteka ahantu ntarabonera intwari ya Yakobo ubuturo mwakire neza ijambo ry'Imana nari mvuze ngo mwakire neza ijambo ry'Imana iyi zaburi aha dusomye
abahanga bavuga ko ni Dawidi wanditse Zaburi. Uyu Dawidi yayanditse amaze imyaka ibiri ku ngoma. Dawidi amateka ye murayazi. Dawidi ni wa wundi wagize amateka, wavutse mu buryo bugoranye, akurira mu buryo bugoye, ariko ndashimira Imana ko icuzaba cyo naho kijya. Ntabwo amakuba akuraho icuzaba cyo, nta byago byegera umugambi, nta mvura inyagira isezerano. Aba bantu nshaka ko banyumva we, nta mvura. Dawidi uyu nguyu ni umuhungu wa Yesayi. Yesayi w'i Betelehemu. Yesayi yaragiye akora icya, ajyamana na nyina wa Dawidi. Abahanga bavuga ko nyina wa Dawidi yari indaya kandi izwi. Hanyuma Yesayi aragenda aryamana nawe, amutera inda, havukamo Dawidi. Niyo mpamvu uzasanga hari Zaburi Dawidi yanditse ivuga ngo mu byaha niho mama yambyariye. Hanyuma rero Dawidi avutse, ise wa Dawidi atinya guseba, aravuga ngo bimenyekanye ko ari njye wabyaranye n'uyu mugore, naba nsebye, ahubwo reka nshakisha amayere yose nasibanganye ibimenyetso. Murokore, umuntu asibanganye ibimenyetso byica, ariko amaherezo akazafatwa. Aba bantu barananiwe. Kangasubiremo, umuntu asibanganye ibimenyetso byica, ariko amaherezo akazafatwa. Kamvuga kandi, icyaha ugikinisha ukita icyana, ariko ejo kikazagusuzuguza kikagukura mu bagabo. Kangasubiremo, icyaha umuntu agikora gikinisha akita icyaha, akita icyana, ejo kikazamusuzuguza kikamukura mu bagabo. Hanyuma rero se wa Dawidi yanga guseba, aravuga ngo reka mbikore mu ibanga. Aganiriza nyina wa Dawidi aravuga ati wowe humura, nzajya ngufasha, ariko ntibizagaragare ko ari njyewe wakubyariye. Bagirana amasezerano. Hanyuma abahanga bagereranya ko Dawidi ari hagati y'imyaka itatu kugera kuri irindwi, ise wa Dawidi ntiyubahirize ibyo yavuganye na nyina wa Dawidi. Nyina wa Dawidi aravuga ati nje n'ubundi narasebye, nawe ngiye gukora ikintu kiratuma aseba. Araza afata Dawidi, arangije araza mujugunyira se. Tega amatwi wumve uko bakujugunya kose, kuko batazi aho Imana ihagaze, baguta muri sisiteme y'Imana. Habaye abantu banyumvise batera haleluya. Nta muntu umenya aho Imana ihagaze, ni Imana irebera hose icyarimwe. Hari igihe abantu bibwira ko bakujugunye, naho bagutaye muri sisiteme. Ntabwo nzavaho Yesayi yambereye ubuhungiro, nawe ntazampemukira. Yeah.
igitero nkunda vuga ngo ntabyagobyante rubwo Oh,
kuza arambira ngo iri joro turye mu rugo ndataha ntaha mfite amakuru ngo ngere mu rugo nsanga umukobwa wanjye yateguye nyine hanyuma ndamubwira nti ntabwo ndarya ati kandi twakwiteguye ni ntabwo ndarya mbona arababaye ndagenda ndiryamira kare kare rero yarabyutse azi ngo agiye kundogera mu gikoma atetse amazi arabira amazi amaze kubira afata ijagi ashyiramo ifu arakoroga agiye gusuka reba hano amazi arazamuka amufata ukuboko iyi mana tuvugira shoboye ntabwo ndakubwira ngo irashoboye ngo cyangwa ntishoboye birakora ngo ntabwo tuyishidikanyaho amazi arazamuka aramufata ndyamye numva aratabaje ati mabuja we nanjye nitaba ni fiyeri ntikarame ati ndigusha ntinda aje umusaraba ni wo bendera ryacu twabakijijwe twemeye n'isoni zawo ntihutuneshere umva igitero nkunda umva igitero nkunda twajyaga dutinya urupfu yesu kuko amasaha aragiye naragiye ni fiyeri nambaye udukweto twitwa ntiwavumwe imana itavumye utwo dukweto turavuga ngo ntawavumwe imana itavumye uza agatambara nawe nakubisemo ngo senga kumukiranutse kugira umumariya senganye umwete ndaje nsanze ari gusha iyi mana yacu irakora dawidi yaranditse ngo sinzapfa ahubwo nzara aravuga ngo mu bihano imana yampanye ntabwo yashyizemo urupfu zaburi y'ijana na cumi n'umunani mu bihano byose imana yampa ntabwo yigeze ishiramo niyo mpamvu nta munyamumaro upfa mbere yo gupfa ndaguhanuriye mpagaze ku ruhimbi mpanuriye amahanga nta muntu upfa mbere yo gupfa abirigwa baturoga ni benshi njye hari n'umuntu wigeze ambwira ati ndajya mu Bugande kuzana ibirozi ubundi nkwice ndamubwira ngo uzaze ngo uhetike ubundi gusuzugura abarozi ni uguhangana nabo iyo uhanganye n'umurozi ahita acika intege iyo umukanuriye amaso ahita acika intege burya satani nawe ni umunyabwoba uraho hanyuma nahise mubwira ni ibyo wari ugiye gukora imana yabimbye ati imana yabikubwiye ati bari bambwiye ngo nkwice ati bampaye na vansi ntari hehe ati nyine ni 50,000 ari hariya munsi ya matera ntigenda uyizanire aragenda arayanzanira nayo ariyemo inyama naragiye nkatisha iroti nziza ndarihekenya ndamecura ndavuga nti ibi ni ukubera imana wowe ushaka kurama ihishe mu mana harimo ubwihisho haleluya mu mana niho honyine twihisha ibyago bikadushaka bikatubura ahandi hose wagaragara ariko mu mana iyo tuhihishe ibyago biradushaka bikatubura umuntu wese ukorera imana ahora atungurana aravuga bateje azapfa bakabona urabyaye bati ntazabyara kabiri ukabyara kabiri bati ntazashaka bagatungurwa no kubona vitasiyo umuntu w'imana aratungura zagaruka mba ukuntu umuntu yari agiye kundoga nawe
ahinduka umusazi. Na narasenze ngo Imana imukize, Imana irambwira ngo hoya, nashatse ko abikimenyetso kigirwa impaka. Turacyari kumwe. Narindi ku ijambo rivuga ngo hari abantu bashatse kutwica mu kinyabupfura, ariko ntabwo twapfuye. Ise wa Dawidi afata abana bo ku mugore w'isezerano abohereza ku mashuri, hari arabakaje aravuga ati wowe uzaba umugaba w'ingabo, wowe uzaba rilete, abaturaho ibintu, ariko nubwo ari kubivuga n'umuntu. Arangije areba Dawidi aramubwira ati wowe ibyawe byaranyobeye, ibyawe byaranshanze, cokora nibangire hariya banzanira inkoni bagushakire n'igikoti bakwambike ibikweto, ubundi bagushakire udutama tubiri, ubundi uje mu ishyamba kuragira. Umwana utarageza ku myaka 8 kumufata bakamwohereza mu ishyamba, ngiye kuguhanurira ubuhanuzi bukomeye. Izagutabara ititaye aho igusanze, izakuneshereza ititaye kubanza ufite. Ndafashijwe, ndafashijwe. Ititaye aho igusanze, ikurokora ititaye kubanza ufite. Turi bendera ya Yesu iramani, uyaraja uru yacyo kwatabara be. Zizarangira neza. Ageze mu ishyamba, ukuboko kwiza kw'Imana kubana nawe, Imana imuhindura umunyembaraga. Dawidi ahinduka umunyamasengesho, arenga urwego rwo kuba umunyamasengesho ahinduka isengesho. Reka nguhanurire, renga urwego rwo kuba umunyamasengesho uhinduka isengesho.
Dawidi Imana ivugana nawe imusanga mu butayu. Umva, reka nguhanuri. Ntabwo ubutayu bukuraho icyo Imana yavuze. Ubutayu ni inzira itugeza mu byo Imana yavuze. Imana iramubwira ngo mwana wa Dawidi ati ntabwo nari nzi ko ngifite umubyeyi. Imana iti ninjye mubyeyi wabo bataye. Ninjye utoragura uwo bajugunye. Abasobanye ndabasobanura. Aba bantu babona ko nta kizabavamo baremamo ikintu nabo bakavamo abandi bantu. Ndashimira Imana yaturemye bundi bushasha. Amagambo abantu batuvugagaho yataye agaciro. Ukuntu ababyeyi ba kera bari bazi gutukana uzagwa ku gasi uzapfa nabi nkanyogosenge Yesu we uzapfa ntacyo wimariye none mureba abo turi bo mera nkaho wiyemeye kuri satani ugire ngo iyemere kuri satani umubwire nundi munsi Que chaque autre veneta, tirele andosifa. Yesu ningoni yange, gendera. Yara manye, uo Yesu, ishuri bihumbi, bihumbi. Kandisi vanga, varabisi, nejo undia. Jambo karangyo hewe Imana ironsa kandi ntabwo icutsa ni Imana idaharara ngwihararukwe ni Imana itagira gakungu ni Imana itarayeba ikimenyane itesha gacira aho tuvuka igaha gacira aho tuzajya haleluya gira Dawidi ngo humura ni Imana imara igikomere Nasigira umuntu icyomoro. Nzakugirira neza. Dawidi ati ubwo mbibwiwe n'umubyeyi uruta ababyeyi ndabyemeye. Mani iramubwira ngo Dawidi uzaba umwami. Dawidi ati warugize neza ariko nta mashuri mfite. Mani iticeceka. Ntabwo ndeba ku mashuri. Pagaciri cy'umuntu azabacu. Ndashimira Imana. Ishigikira inyenyeri yacu mu gihe abandi bayirwanya Herode warwanya inyenyeri yawe ariko Imana ishigikira inyenyeri yawe nafashijwe nafashijwe Herode arwanya inyenyeri ariko Imana ishigikira ikayisha ba Herode Mani ibwira Dawidi atahubwo uzaba umwami Dawidi atubwo ni kiye gihugu kidafite umwami kizemera utarize Imana itega amatwi unyumve iki wababariyemo ubuzamutse ugatera haleluya iki wababariwemo iki bakujugunye iki bakwimye uburenganzira bwawe ibicocero aha wabaye umushumba w'intama niwe ugiye kubera umuyobozi Dawidi ati none icyo ikigugu cya Israheli ko kiyobowe n'umugabo witwa Sahuri Mani iti nta makuru ufite nje kuguha amakuru iyo uganiriye n'Imana umenya ibizaba kandi bitaraba Jukunda kuganira n'Imana.
twibaza ariko barahebye ahirwe wacaniwe n'Imana urekera ho toshkelela prisonnière copie prisonnière imonumvijwe y'Imana rimbwiye ngo ije guha amahoro abo isi yaba yayambuye waruri hano nabandi batukurikiye Imana itanze amahoro ku bantu isi imaze igihe yambura amahoro kandi kinejeje Imana iduhaye ibyatugirira umumaro kuruta ibyo dukeneye aba bantu ko batanyumvise bagire iduhaye ibyatugirira umumaro kuruta ibyo ukeneye Imana ibwira Dawidi tinzanwe no kuguha amakuru arega Sawuli namaze kumuca ku ngoma bora Sawuli ngo hari ibyaha bitatu yakoze mutananiwe nabibabwira murananiwe icyambere Sawuli Imana yamutumye kuja kurimbura arangije ntiyarimbura abanzi ahubwo arabarukora ica kabiri Sawuli yagiye kuraguza kandi ari kizira mu Bisirayeli Abisirayeli bafite Imana ivuga igakora Elaho Sreidina Imana itaba mu mazu ahubwo Imana iba muri twe babwira icyaha cya gatatu yakoze yagiye gutamba kandi atari umutambyi yagiye kwiyita icyo atari hanyuma Imana ibwira Dawidi ayo makuru iramubwira iti ubu namaze kumuca ku ngoma n'ikimenyimenyi ugiye gukora mu gihe cye uzakora no mu gihe cyawe yabaye mutananiwe mba mbahanuriye ubuhanuzi buryoshye iyo wubashe Imana ukora mu gihe cy'umwanzi wawe ugakora no mu gihe cyawe abanyumvise haleluya ukora mu gihe cy'umwanzi ugakora no mu gihe ikimenyetso cy'ibyo mbabwiye Dawidi yishe Goliyati Sawuli akiri ku ngoma Dawidi bamuririmbira indirimbo umushumba yabivuze neza ko abagore ngo bagira menshi ariko Imana inaradukunda rata iradukunda kandi tunakwiye kugira menshi kuko twebwe nta ngoto tugira naho barata bayabika muri aka kantu yewe ubanza murangurira ibombo ryo kugati Norata rikomana abagore ngo bamenye ibibaye barangwa bati bindi twabyihanganira nubwo tutarepese tugiye kurepeteraho ngo bahita baririmba bati Sawuli yarabeshaga burya we ntabwo ari intwari ni Dawidi yishe naho Sawuli yishiki yewe muraho Noneho rata murebe hano Imana ibwira Dawidi ngo iki gihugu rero nicyo nzaguheramo butware Dawidi abika ayo mabanga mu mutima Imana yo kabyara umunsi umwe ngo isanga umugabo witwa Samweli iramubwira ngo rekeraho kuririra Sawuli namaze kwibonera umwami nabonye umuntu umeze nk'uko umutima wanjye ushaka umuntu uri mu ishamba Imana ibona afite umutima Suburongera kugira ubwoba ntabwo ubukode bukuraho ijwi ry'Imana n'ukuri kw'Imana kuba uri umushomeri ntibivuze ko itaravugana nawe ije kuvugana nawe ngo iguhaye akazi ntiburi inzira Imana ye nubwo byagucanga Yeah, Timur in Siriman.
yaragiye noneho rero heda koshwe famo pae titika solema leso tridine demande kubona aba marayika bari guharura inzira hari inzira za benshi zari zifunze mureke mpanure uyu mwaka imana itanze abana abantu turi kumwe mwiteraniro n'abadukurikiye imana itanze abana humura ntabwo ariko bizaba mu bategereza uwiteka nta n'umuzakorwa ngo cokora keretse abava mu masezerano hanyuma Dawidi yibere mu ishyamba imana ibonekera Samweli iramubwira ngo rekeraho kuririra Sawuli namaze kumugaya ahubwo fata ihembe ungire kwa Yesayi Betelehemu niboneye umwami mu bahungu be Samweli atariko se wowe mana ubu Sawuli nabimenye ko ari njyewe wagiye kwimika undi mwa atarapfa imana iti mfite ubundi buryo genda ufate n'inyana abo murahura urababwira kugiye gutamba ako kanya imana imutegeka gukoresha ikinyoma gitagatifu aba bantu manza bananiwe ikinyoma gitagatifu na mwene wacu urahabaherutse kugikoresha baramubwira ati nikora ha ko twabonye abatasi binjira kamera si Yeriko Yeriko habaga kamera zireba ibyinjira n'ibiso kamera z'Yeriko ko zitwereka ko hinjiye abatasi kandi ko binjiye mu wawe Rahaba ati yewe uziko kamera zanya ari impatari nibyo koko binjiye ariko ikimbabaje nuko kamera zanyu zireba ibyinjiye ntizibone ibisohoka ndagatwika bibiliya y'Imana ndagaceza umutwe zireba ibyinjira gusa ibisohoka yo ndababaye disi kubera iki zitabonye ukuntu basohotse abakoresheje ikinyoma gitaga muraho neza n'uwitwa Dawidi yagikoresheje ageze mu bafiri sitiya bamugose bagiye kumwica ariko bati uyu siwe wishe igihanda cyacu cyitwa Goliyati intwari yacu hanyuma ngo bamuta hagati Dawidi Imana iramubwira ngo isarishe ihindura umusazi Dawidi ati ko nta mvirope y'ibisazi nagendanye sinzi ukuntu ngo yiyarangije gakeya arinyeganyeza ngo agiye kumva yumva Imana imutije intwaro zitwa ibikonda aba bantu ntibanyumvise Imana ifite ingabo yohereza intwaro zitwa ibikonda Akishi ati nabatumye Dawidi ntabwo nabatumye umusazi abandi bati ko turi kubona amatwara ya Dawidi ra urikone uyu musatsi atari uwa Dawidi Akishi ati ngenzi Dawidi ari kwica Goliyati uyu ntabwo ari we wahita avuga ati munkore iki gisazi imbere Dawidi baramushoreye ageze hirya bayigire mu buvumo bwitwa Adulamu niho yahise yandika Zaburi ivuga ngo ibyago n'amakuba ku mukiranutsi ni byinshi ariko Uwiteka mukiza muri byose abanyumvise haleluya hanyuma rero Samweli araje abahuye nabo bakambwira batugiye hati nge gutamba hano hirya ageze kwa Yesayi aramubwira ati Imana yabonye umwami mu bahungu bawe Yesayi Imana yarebye koko barimo nanjye namaze kubimika mfite uwitwa Eliyabu ni muremure cyane anaresha na Sawuli Sawuli ngo yari muremure kuko yabaga ahagaze ngo ari kuyobora inama abantu bose akabareba mu gihorihori hanyuma rero Yesayi ndabafite mfite uwitwa Shama Aminadabu Eliyabu Samweli ati batumeho bazana aho bazi ngo umwe ati ntiwibeshe ninjye undi ati nanjye ninjye kandi nta makuru uwitwa Eliyabu aratambuka we yari agiye gutuma Samweli anavangirwa bahanuzi bagenzi banjye nimuhumure na mwene wacu Samweli aherutse kujya kuvangirwa ariko Imana ibana nawe noneho rero Ela Samweli agiye kuzamura ihembe Imana amubwira ngo sindeba nk'abantu
uwo namugaye bazana uwitwa Aminadabu Eliya bibira bwa ngo abahungu ba Yesayi bose uko ari barindwi Samweli ati niko nta wundi ugira Yesati ndetse abahanga bavuga ko umugore wa Yesayi yamukubise urwara baramubwira ati kaka nditwohereje mu ishyamba nako uwagerageza amahirwe yako umugore we w'isezerano kuri ko nabacu barangiye abanjye bo mu nda wapfa gukubitaho kakandi Yesati karahara ariko karagiye intama ntabwo bari bamubajije ibyo kuragira yarageretseho kumufeka cyangwa se kumunenga ariko reka nkubwire twebwe iyo turi mu butayu sitwe twisobanura nta mwanya wo kwisobanura tubona ahubwo ababigizemo uruhare bakwiye no kubisobanura Samweli yahise avuga ngo mugende mumuzane Shama tariko ntabwo uzuwariwe akobohereje nta telefone gafite akana ubusikariho katarapfuye Eliya bati twebwe ntiragira kutukaya ngo kwimena ibi biryo mwatane twirire twebwe twisubirire ku kazi ntabwo turategereza kobohereje Shama Eliya bati uvuze ukuri ntabwo batwima ibiryo ngo nuko dutegereje akana kagiye mu ishyamba tutazi niba kariho Shama tuzikari byo koko Samweli abageye mu mwuka ati vure madonko ndibaza uva ati iravuze ngo ntimurye kandi ntimunywe umwami ataraboneka Yesayi yahise ababwira tumva rero imbaraga z'inzara nazo zitereyemo dushireho umwete tujye kumushaka iyo abaye mutananiwe muba munyikiririje haleluya bageye kumushaka Dawidi yibereye mu ishyamba ari gusenga yibitseho amakuru weho umwanya wose ushire mu gusenga bakurwanya usenge bakuvuga usenge bakuhiga usenge iyo usenze uburi guhunika kangasubiremo iyo usenze uburi guhunika kangasubiremo iyo usenze uburi guhunika amasengesho arahunikika amasengesho arabikika njyewe nahuye n'ikigeragezo cy'inzara tumaze amezi ane dushatse njye n'umugabo inzara iradukubita umunsi wa mbere turabura wa kabiri wa gatatu ku munsi wa kane umutware arambwira ati niko sheri hajya Imana yavuganye nawe ngo ibi siho ntabwo mwavuganye ati ni wowe wavuganye nawe nayo cyane nahubwira nti reka njye kuyibaza nikubise mu cyumba cy'amasengesho irambwira ngo humurura rye ngira ngo nako kanya naho Imana ivuga ku itangiriro ikavuga no kwiherezo hagati ikahagira ibanga ariko nubwo itahavuga naho irahakora ubundi Imana ivuga bike igakora byinshi ntabwo unyumvise ivuga bike igakora byinshi gukora kw'Imana kuruta kuvuga hari n'ibyo ikora itarabivuze ndatanza mu rugo mbwira umutware nti Imana iravuze ngo turarye umutware ati njyewe imbaraga zirabuzereka njye kwiryamira njyewe mba nihagazeho ndavuga nti ngenda cyakomeye sinzi ukuntu nahagaze mu muryango ndebye mu zuba mbona abazungu bari guceza naho ntabwo ari abazungu ahubwo ni isereri ndagenda nanjye ndaryama iryo joro ryo ryatubereye ribi twaraye turi kubara inyenyeri budukeraho mu gitondo kare kare ngiye kumva numva umuntu arakomanze nabaga ndi mu cumba nahengereza nkarebana n'umuntu uri hanze ariko mana nta kuri mana itakura umuntu nubona ko nibagiwe Yesu zanyibutse byabyuya byawe wabize kwiganje hari umuntu wakubiswe n'ubuzima nyirapasika ndi ariko ndashimira Imana ku bugingo yabuhagazeho ndagenda wa muntu ndamusuhuza arambwira ati ubuzima murimo ndabuzi
ariko nanjye nta kintu mfite cyo gukora nkuzaniye ubugari abumpereza muri amvirope ibiro bibiri naragiye cyana vuba vuba ntambabura nagiraga ntumbaze iby'imbabura nagiye gutasha ikinyarwanda kiri kumvikana gusenya kamvuga ikinyakigari ndagensha kuduko indaje ndacana vuba vuba umutware kuva mu buriri byamunaniye nanjye mba ndatetse amaza barabize mfashe ubugari ndatetse ubugari buhiye nshaka isosi ni sosi ndayibura ndavuga ni nta mpamvu fata amazi ndayateka arabira nyahindura isosi nyashira mu isorori ndagenda ubugari mbushira ku iparato ndagenda mbyutsa umutware ndishe ndibyuka nahishije yabyukanye morali ariko mada uri umunyabwenge akakanya ibyo kurya birabonetse ntibirabonetse namuhereje amazi arakaraba amaze gukaraba yihutiye kujya gupfundura isorori kuko ubugari bwari buri kugaragara apfunda ati aya mazi nayo nayo turakaraba ndi woya ndi ni isosi ati ngo iki nti ni isupu ati turayijya gute ndi gucyo nyine yakozemo rimwe ati ko ndi kumva biri konanira nti rekeraho kojora teta abakozemo kabiri ubwa gatatu ati ndikumva binaniye ngewe ubugari narabumiraguye n'amazi ndayagotomera aba mama mwebwe murabyumva vuba nari ntwite mfite inda y'amezi ane umutware asubira mu buriri nanjye ndicara mubwije mbamfashe andi mazi nteka ubugari ndongera nteka andi ngubwo ni isosi ndangije ndagenda ndamubyutsa abagabo ni abana beza rero bwari yagize ngo nashatse dodo ushobora kumbwira uti mu cyaro wabuze na dodo umuntu uzavamo umuti wo kuvugutirwa abandi bagakira imana imutinza mu butayu iyo dodo ziboneka sumba ndi kubabwira iki imana inyuza umuntu mu bikomeye kuko ibizamukoresha ibikomeye ibibazo ufite uyu munsi nibwo buhamya bwawe bw'ejo hazaza ingorane ufite nibwo buhamya hanyuma naragiye ndateka vuba vuba ndangije ndagenda ndamubyutsa araza aba arapfunduye ati nani yamanti bati ntabwo ari amazi ni isosi ati turarya ngo ndi gucyo nyine abakojejemo yego nanone hamarira aramanutse kumira biramunaniye ni ubwa mbere nari mbonye amarira ye nahise mpaguruka ndavuga ni imana warambeshe uwakugira twe wowe ubu bugari n'amazi wabirya imana iracekeka ndavuga ni nta mpamvu yo kongera kukubaza reka mbwire yesu niwe waducunguye ndavuga nti yesu wowe nasko n'umwuka wera ubu bugari ndabubazanira ku musozi namaze kumenya ko mutari mu rugo rwanjye numvaga bari kwanga hari umusozi witwa ndabirambiwe byandaye ku mutima sinabwira umugabo nabyutse saa cyenda kora urugendo rw'amasaha ane n'igice twite ndagenda ngera ku musozi mfite akajerekani umwuko n'ikibiriti n'agasafuriya n'ifu nageze ku musozi mpasanga iteraniro rinini ndavuga nti barasindasengana nabo barasubijwe iyo uri mu bibazo wibwira ngo ni wowe gusa ndagenda ndiherera nti yesu nta mikino nabasanze ku musozi wowe naso n'umwuka wera ubu bugari ngiye kubatekera mwebwe nta n'amazi ndabatekera hoshi amina ubugari narabutetse ndi kwitonganya buhiyendere karandi yesu mwebwe nta n'isosi mu burumange narategereje yesu ndamubura umuyaga wahuwa nkibwira ngo ni imana ije hanyuma ndarira uwiteka ndanezezwa no kubabaza umuntu no kumutera agahinda no kumukoza isoni naho yababaza umuntu amugirira ibambe uwiteka nareka undi uwiteka nyura mu misozi nyura mu mataba Misi ya kera
hariko mu mwanya muto giye kubona mbona umugabo usanzwe ntabwo uzabona Imana ije hano yambaye express. Imana igaragarira mu mukozi wayo, Imana igaragarira mu wo yatumye. Ndakanwa k'Imana, umuntu wese uzaguhagarara imbere uzamenye ko ari akanwa k'Imana. Ujye wubaha umuntu uhagaze imbere yawe, ni Imana ibimwohereje. Ntabwo Imana izaza ngo yicare mwa ziriya ntebe, izicara mu mushumba. Araza aransuhuza arambwira ngo mada, Imana irambwiye ngo ubugari wayitekeye ninze mburye. Nagize ubwoba, uzi ko twitotomba Imana itari yaza. Nahise ngira ntiye ati irambwiye ngo ubugari wayitekeye buzane mburye. Nwese niweho Mana, ati ndi umukozi wayo. Ubugari narabumuhaye agasafuriya naragakomba, ari watekeye Imana ngo buryohewe, ati nta bundi nti bwari ubwo gusa. Ati ahubwo ndagenda none kugiye, ati Imana irambwiye ngo nguhe kino gikapu. Nafashe igikapu gifunguye nsangamwe ibitenge bibiri, ndavuga nti ntago nasabye Imana ibitenge. Numva ijwi irimbwiye ngo kora mu mufuka w'imbere urasangamwe ibyo nakubikiye. Nakoze mu mufuka w'imbere nasanzemo amafaranga 60,000. Navuze indimi nka 50 ndi utereze kere vize zaze ko amina amina. Numva ijwi irimbwi ngo mwana wa ntikarame, iryo ni itangiriro ryo kurya, uzarya kandi uzagaburira n'abandi. Kagasura dufite ni Yesu, murekeraho mana wangiriye neza, mana nanjye ndagushima. Noneho rero baje gushaka Dawidi, sinzi ukuntu bamubonye ariko Mana, kandi mu ishyamba Imana yari yarabanye koko na Dawidi, ashwanyaguza intare yica idubu. Reka nkubwire, kora mugenzi wo mu kiganza mbahanurire, mumbwirire ngo humura, ntabwo uzapfa mbere yo gupfa. Hanyuma rero sinzi ukuntu bari bari kwiruka bari gushakisha, umwe ati nguriya uriya niwe, uriya niwe, ndati ko yabaye mukuru. Baraje baramubwira baterekera aho gusenga. Dawidi ati ntawambuza gusenga. Batigira vuba uze tugende uje guseba. Dawidi ati nta useba yarasenze. Baramubwira bati jyovogonyo ufite nuko utazi umugabo uri hariya iwacu, twese yadusuzuguye. Dawidi ati n'ubundi iyi Imana ibasuzuguye mwese, hela sope gaigena, uwisuzuguye ntawamwubaha. Bati wowe nuko utari ko nukunda meze. Dawidi ati pfa kubinyemera nawe irahita imunyemeza. Iyi kwemera ikwemeza abandi. Tera haleluya. Uwo wahaye ijambo Mana, uwo wahaye ijambo Mana we ararigira. Mu maso yabo Dawidi agenda na makuru impamvu utari wabo uko abanzi bashaka
nukugenda na makuru. Impamvu relaso predeta utari waba ukabanze basha nukubitsa makuru muri wowe. Baramushoreye ngo agere hafi y'urugo. Samweli ati ko ndi kumva ngurumana. Yesaya ati bawitonze na agashumba. Dawidi ngo ahinguke mu nzu. Samweli yumvijwe iri mu bwengo uwo. Ntabwo Imana igira amagambo menshi ahubwo igira ibikorwa byinshi. Aba bantu ko batanyumvise ndabagira nte. Ntabwo igira amagambo menshi ahubwo igira ibikorwa byinshi. Samweli yumvijwe iramubwiye ngo ngaho zamura ihembe. Samweli ngo abazamuye ihembe amusutseho amavuta. Bibiliya bivuga neza iravuga ngo nuko amwimikira imbere y'abakuru. Ntabwo bizabera kure ahubwo aho muri karitsiye. Naho nga aho hafi aho njyewe aho nari nkodesheje i Musanze ni naho habaye iwanjye. Nzagaruka nze kubibabwira ukuntu nimumurozi Amina izo zari ingingo z'ingenzi. Amakuru arambuye ni saa 45. Uziko ndagaruka vuba. Noneho rero Dawidi ako kanya amazina yarahindutse baratangiye bati nyakubahwa banyakubahwa dore ngaya ari ya meza banya ni bangahe. Kuko ako kanya amavuta yivanze n'amase bibyara ubwami. Ako kantu kandike. Noneho rero Dawidi baramubwira ati nimwebwe muratubanziriza rwose. Dawidi baraje nyine ntabwo abanje kuja gukaraba. Abakoze ku gisorori cya mbere ati iki kiri mwiki mu gupfundura abona harimo inkoko. Abarumye bati musigaye murya inkoko si. Abasubije mati ikumva ntagishaka. Abakoze mu makaroni ati bibiyoka ntavuye mu ishyamba. Bati ntabwo ari inzoka ni amakaroni. Abageze ku mukera ati ibi bimeze nk'impumurezi. Bati ariko rero nawe uri gutoba ibiryo. Ahita ababwira ngo sindi gutoba ibiryo ahubwo intunganyirije ameza. Arandika aravuga ngo antunganyirize ameza mu maso y'abanzi. Ndavuga ati asubiza intege mu bugingo. Avuga ati ni ukuri kugirirwa neza n'imbabazi ze bizanyumaho. Uwo wanyuze mw'ubwo buzima urugamba rwarakomeje ariko igihe kiragera Imana ihagarara ku ijambo yavuze imuhuza n'isezerano bumwami. Amaze ku ngoma imyaka ibiri yibuka amateka. Niba ushaka gukomera uje uhora wibuka amateka. Ntuzibagirwe ya bodaboda wambaraga yaratobotse. Ujye ureba izo wambaye ubwira Imana ngo ni ukubera wowe. Ntuzibagirwe imvura yakunyagiye. Iyo wibuka amateka ntabwo wica amategeko. Ageze ku ngoma amaze imyaka ibiri avuga ngo mbere yuko nirata nkwiye kurata uwangiza uyu nguyu ndiwe. Aravuga ngo sinzaha amaso yanjye ibitotsi. Ntuzigere uha amaso yawe ibitotsi. Kora mu gihe abandi basinziriye. Igihe abandi bari kujarajara wowe fata icyemezo. Nta muntu ukorera Imana asinziriye. Abayikorera bakwiye kuba maso. Iyo uri maso wirinda abasambanyi. Iyo uri maso ntiwinjira mu iroji. Ndafashijwe.
mureke dusoze aravuga ngo sinzaha amaso yanjye ibitotsi iyo umuntu asinziriye yica byinshi ariko yuri maso ntabwo usitara utakagombye gusitara uracuranga abandi basibye ubyinira imana abandi batakibishaka uvuga ubutumwa udaciye amafaranga umuntu uri maso kedano shobe dice akora ibyananiye abandi aravuga ngo sinzaha amaso yanjye ibitotsi gutese ntarabonera imana yanjye ahantu tuzigera usinzira reka bajya gusambana basambana mureke twebwe duhagarare ku kuri tubwire imana ngo ntuzicuza kuba waratugize abangaba turibo reka abandi banywe urumogi tubwire imana ngo mana twebwe akanwa kacu kazakuvuga neza sinzaha amaso yanjye ibitotsi reka kuba inka ya segiteri abagore bose bagutegereze kuri sheri wabo selonati bamaso uba ku rugo rwawe reka kuba umugore w'abagabo icumi bamaso uba ku rugo rwawe ushingiye ko imana yaruguhaye abarozi batabishaka Dawidi aravuga ngo ubu bwami buvuye mu maboko y'Imana sinzaha amaso yanjye ibitotsi ntarabonera imana yanjye ahantu n'ibihene byanjye sinzabiha gusinzira ntarabonera imana ya Yakobo ubuturo mwakire neza ijambo ry'Imana mureke duhaguruke tubwire imana ngo ntabwo tuzaha amaso yacu ibitotsi aho tugeze ni wowe aho tugeze ni hehe we oh tugeze ni hehe we nawe ubwawe waruzi ko birangiye imana izana ubundi buzima wabonaga ko butaraca irategeka buraca abantu bakuvugirije induru ikuvugiriza impundu tuzaha amaso yawe bitotsi tuzemere ko abagabo b'ibigoryi bakugaraguza gati gutese gute uri gukorera bibiri ukarara mwiroji gutese imana irahemba nge mbwira abantu ni imana irahemba uje urebe agafoto kawe ka kera urebe ni foto yawe yabo telefone zikiza twari tuziko zizatunga abakire gusa ariko natwe umunsi turazifite nubwo udafite imodoka uyu munsi ufita yawe uratega ukagera aho ushaka cicara kuri moto ukavuga ngo ubwo umwami Yesu akunda tuzaha amaso yawe ibitotsi tuzemere ko bahora baravuga ngo do ngo uriya ngo ni ndaya oya wiha amaso yawe ibitotsi iyo umuntu asinziye haza ingonera ararotaguzwa nta muntu ugira imigambi asinziriye mureke tubwire imana ngo dushoboze guhora turi maso telai ntuzicuze kuba waratugize ahugeze ni imana yabigizemo uruhare izakugeza n'ahandi haranira gukiranuka iby'imana n'impanguhe kamvuga akantu karyoshe bundi dusenge ubundi cy'imana yakubwiye ikirindisha icyo yakubujije icy'imana yakubwiye kirindwa n'icyo yakubujije twese dufite amasezerano tubwire imana ngo mana amasezerano nasohora ntabwo bizaba urwitwazo rwo kuva mu nzu yawe ahubwo nzadukomereza mu nzu ya mana turagushimiye tole praise nas aho tugeze ni wowe wabigizemo uruhare hari abo twiganye baba ba mbere amazina yabo ntakivugwa hari abavukaga mu miryango ikomeye ubu batakivugwa ariko twebwe twabonaga ko turi banyagupfa watugize abangaba turibo ntabwo uzigera wicuza icyo kora tugize icyifuzo turacyari mu isi aho satana akorera aho ibyaha bituye tugusabye imbaraga zidushoboza guhora tuzirikana ineza yawe twese tuzamuye amaboko aho twagize intege nkeya tukibagirwa ibyo wakoze utubabarire kandi
turifuza kuzagera handi hataraha turabyakiriye tugukomeye mu mashi tukuvugirije impundu urakabyara uragaheka none niteka ryose munyemerere munyemerere mwiri teraniro habaye harimo umuntu utarakira Yesu nk'umwami n'umukiza yanyemerera akazamura ikiganza nkamusengera mwiri teraniro habaye harimo umuntu utarakira Yesu kumwami n'umukiza nawe wari waramwakiriye usubira inyuma wari waravuye ku nzoga ubu wongeye kuzisubiraho wari wararetse ubusambanyi none ubu wongeye kubusubira Imana isigaye ibabazwa n'uko wifata zamuri kigafashe gusenga ugambirire nka Dawidi sinza amaso yanjye bitotse zamuri kiganza turebe kurimo zamura cyane uze ngusengere zamura cyane wino wino hagarara hana kibazo imisi umuntu abamazara yize